وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مريكو كيبازو كامبيري كيجاني نو كوباو رو تيكي نو كاكي وانا تكوبغن هاگو تكيزيري رمو جابا كريستو بيزيري رمو هاگو تكيزيري رمو كوابا كريستو بيزيري بو بيزيري رمو بيجاني نو كوبا نكيرو تكيبغن هاگو تبجيم رمو بيسلام نانيما ينهو ايمان محمد صلى الله عليه وسلم نهايين دي نهو كيانغو سمو هانو زمان يوهر جكويسي نهاوي نهو ايمان محمد صلى الله عليه وسلم niyo ntumwa ya nyuma yaje ku isi ni nawe muhanuzi wa nyuma yaje ku isi kuko niko mu Buyisilamu bimeze ibyo bishimangirwa na aya aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati ma kana muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin intumwa muhammad ntabwo yigeze abase w'umwe muri mwe ahubwo yari umuhanuzi wa nyuma w'imana akaba n'intumwa y'imana iyi aya iboneka muri suratul ahzab ishimangira yuko nta yindi ntumwa imana iteze kohereza kuri isi nta n'undi muhanuzi nyuma y'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam bikabisobanuye ko nyuma yuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yitabye Imana nta yindi ntumwa iteze kuza nta nubwo byemeye kuvuga ko umuntu yabonekewe mu idini twebwe tubifata nk'ubwesikoro ni nayo mpamvu tutabyizereramo ahubwo akaba ari cyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam atubwiye muri hadith cyitwa al-mubashirat mubashirat ni inkuru nziza umuntu abona asinziriye no muri hadith intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam irashimangira ivuga iti yaraha المؤمن أو ترى له نيمر معنا رسينزي ركبنا مكرميزة كانوا سيأكجروا يا مغني ركايا مبيرا كويا مروسة هي بن الجيزة ولذلك إن ما يمان مري حديث رفزتي إتشينجي إتشيناشو ناون جشوا كوبا هوريت سكوا برو نيمر نيمر نيوشوا كرو تبي بن الجيزة كان دي بيكا مبوه إتشوني جيه بمان يبيه مجي نيمر أتري كويس مبيه بمان يبيه مبوم نيمر نوكمو إنزو زنزيزة كان دي زكابي مامو ariko ntibisobanuye ko umuntu ababaye intumwa ntibinasobanuye kuba weretswe ntibinasobanuye kuba uyu muhanuzi ahubwo ibyo ngibyo ni igice mu bice bihari by'indoto nk'uko umuntu ashobora kurota inzozi mbi nk'uko umuntu ashobora kurota inzozi zijyanye n'ubuzima babamo bwa buri munsi walidhalika rero kurota inzozi zishimishije birahari mu Islam kandi intumwa y'Imana yabivuze muri hadithi ko nta wundi Imana ibihereza uretse ko ari igihembo Imana ihereza bemera Imana iyo basinziriye ikabaha kubona ibintu byiza kandi bikazaba impamo mu buzima bwabo iyo ubibonye na hukumu yabyo mu Islam ni uko utemereye kugira ubu bwira uwo ari wese ahubwo ubwira wawe undi wizera cyane kubera ko ushaka kugira ubwira ibyo warose byiza akaguhemukira kubera kugira ishyari nk'uko byabaye kuri Yusuf alayhi salam intumwa y'Imana ubwo yarotaga abona inyenyeri 11 ndetse n'izuba n'ukwezi bimwubamiye cyari igisobanuro cy'uko abavandimwe be 11 hari igihe kizagera akaba umuyobozi muri bo kandi bagaca bugufi imbere ye amaze kubirota rero yabibwiye se aramubwira ati se niwe Yaqub alayhi salam aramubwira ati la taqsus ru'yaka ala ikhwatik ntuze kubwira abavandimwe bawe ibyo warose fayakidu laka kayda bakaguhemukira kubera kugira ishyari walidhalika rero iyo umuntu arose inzozi nziza ntabwo yemereye kuzibwira buruwari wese abonye uretse wa wundi wizera cyane wa hafi ye cyane agirira icyizere ko adashobora kuba yagira gute yamuhemukira ibyo rero birahari mu idini kurota inzozi nziza zikabimamo ni igihembo Imana ihemba umwemera Mana Allahu alam icyo ni ikibazo cya mbere ikibazo cya kabiri wabajije kijyanye no kuba ushobora kuba waba warasabye Imana ibintu ntigusubiza ahubwo ukazajya ubona ibindi ibyo ngibyo nuko byashimangiwe nabyo n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam aha tubwira ati addu'a huwa al-ibada gusaba ni ibada gusaba nabwo n'ubwoko bw'isengesho walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an aravuga ati wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum Allah arabwira abagaragu be twebwe atubwira ati munsabe mbasubize innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin mu byukuri babandi bagira ubwibone bakanga gusaba Imana bazinjizwa mu muriro binjizwemo nabi iyi ayishimangira ko kudasaba Imana umuntu abona icyaha walidhalika no mu magambo yavuzwe n'abatubanjirije mu beza bavuga yuko mwene Adamu iyo umusabye ararakara ariko Imana iyo utayisabye ahubwo nibwo irakara walidhalika wa undi usaba akishima ni Allah ni nawe ugomba rero gusaba addu'a gusaba bifite umwanya ukomeye cyane mu idini y'Uwisilamu kugeza ubwo Allah subhanahu wa ta'ala amanuka mu gice cya nyuma cy'ijoro agahamagara avuga ati man alladhi yas'aluni fa'utiyah ni nde ufite icyo nsaba ngo nkimuhe umwemera Imana rero nta yindi nshingano imureba uretse gusaba kandi iyo usaba Imana ntabwo urambirwa nk'uko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itubwira iti umwe muri mwe ajye yirinda kugira speed igihe asaba Imana ajye yirinda kurambirwa babaza intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam baramubaza bati ni gute umuntu arambirwa arababwira ati ni nk'umuntu usanga avuga ati da'awtu falam ara yustajab li narasabye ariko Imana ntiransubize Imana ishobora gukerereza ubusabe kubera ibyiza walidhalika dusaba Imana hari ibintu bitatu biba icya mbere nuko ishobora kugusubiza nyuma yo kuyisaba bidatinze icya kabiri nuko ishobora kuba yagira gute nuko ishobora kuba yaguha ikindi yagukuriraho ikibi
nuko ishobora kuba yagukuriraho ikibi ariko ntibwi iki wasabye ushobora gusaba imana imodoka ntiyiguhe ahubwo ahubwo kurinda aksida ikakurinda aksida kugeza upfuye ntuzagira aksida uhora nayo cyo ni cyakabiri cyagatatu ushobora no gusaba imana ukarinda upfa imana itagusubije ikaza gusubiza ku munsi w'imeruka kandi ku munsi w'imeruka ibizagusubiza ibirenze ibyo wasabye walizali kumwemera imana ntabwo yihebe yasabye arategereza byose biba ari byiza kuri wowe mu gutegereza ni nayo mpamvu rero muri ibyo bice bitatu mbwiye ushobora gusaba Allah subhanahu wa ta'ala akagusubiza bitandukanye n'ibyo wasabye kubera ko ibyo aguhaye abona ari byo byiza ku kanya kuri wowe kurusha imana iyo igusubije igusubiza mu gihe ishaka apana igihe wowe ushaka kandi iyo igusubije iguhereza ikiri cyiza kuri wowe kuruta wowe icyo ushaka kubera ko wowe ubwenge bwawe ufite aho bugarukira ntabwo wabugereranya n'ubwenge bwa Allah subhanahu wa ta'ala naho kubijyanye na istikhara ngiye kugusangiza link y'isomo ryayo natanze kuri YouTube nka mbere y'umwaka urikurikire byose nabisobanuyemo inshallah jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.